natunze rwose mfite byinshi ndaryamasigaza yewe nkanabimena ariko icyakubwira uburyo inzara ingeze ku muce ndaberwa rwose bidasanzwe isura yanjye ikurura benshi ariko icyakubwira uburyo mu mutima wanjye hasa ikiri gitinyiro kitamesha amahoro ndabona nta kamaro gifite mfite ibiryoha ariko ndabihiwe ndahirwa ariko kukanya ntibibure aho nakuye ni naho naburiye mbona ndunze mbona nkomeye nyaba ntinyitse nkaba nubashywe